baranyiboneye shanga ariko uzandusha imbaraga azamcane ni sura ikote rishaje kandi ricitse inyuma inkono y'itabi mu kanwa ingofero y'abasaza bigaragara ko yari ingoma ikiyongeza izindi inkweto ziri mu bwoko bw'ingozi zataye ibara bigoye kuba wamenya ubwoko bwazo bitewe n'ukuntu zishaje ni byinshi umwibazaho ndetse ni byinshi utamuziho birimo kuba ashobora kuba atari umusaza nk'uko akunze gukina bigaragaza kwa amazina yitwa muri komedata ariko yitwa mu buzima busanzwe urujijo ku myaka ye n'ibindi byinshi iyo avuga ubuzima bwe ku ruhande rwa sinema avuga ko afite imyaka 90 y'ubukuru kandi ko ngo yarwanye umwe mu ntambara zabaye muri Congo yitwa Shikaram ahagana mu 1960 ibintu bita byumvikanisha neza uburyo umusaza ashaje bitewe n'uko intambara yabaye kera cyane ariko se ubundi ndetse kujya muri byinshi uyu musaza ndi kukubwiraho muri iki kiganiro ninde ni muntu ki ese yaba afite imyaka koko nk'uko akunze kubyivugira cyangwa ni uburyo bwo kubaka isura y'umwuga we wo gukina filme ubundi se yaba yubatse afite umugore n'abana cyangwa aracyari ingaragu none se usibye bimaze kukubwira hano n'iki kindi wamwibazagaho ikaze kuri Rotation Media nitwa KingCent ngo hayi ikaze kuki mane tadukorasha urupurizi umukuru w'igihugu ku myaka afite z'ubukuru imani turindi murireho nk'imyaka ntingahera mbese we asigarane 20 amazina ye yitwa mane zabayo prosperi ariko yamamaye nka Bijiyobija Geregwari izina akoresha mu mugabe wo gukina komedi Bijiyobija nka prosperi yavukiye mu karere ka Musanze avuka mu 1995 byumvikane neza ko kuri ubu ari mu myaka isaga 29 amashuri ye yayigiye i Musanze kuri GS Muhoza ya mbere yiga mate chimie na biology aha kuri GS Muhoza kandi ni nawe yasoreje amashuri ye yisumbuye gusa ngo ntiyagira amahirwe yo gukomeza kaminuza nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye Bijiyobija yatangiye guhiga ubuzima kimwe n'abandi bajene bose ngo arebe ko nawe yatera imbere yahigiye muri byinshi bitandukanye ashakira amafaranga ashoboka hose kugeza ubwo yisanze muri sinema ahamaze kuba ikimenya bose urugendo rwe muri sinema ntirwamugoye cyane kugira ngo amenyekane kuko mu gihe gito cyane yaramaze kuba ikimenya bose bitewe n'uko yazamukiye kuri mugenzi umaze kuba ubukombe muri uruganda rwa sinema dogiteri nsabi uyu nsabi rero mwese muramuzi muri filime z'urwenya hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo baramuzi umbwiye kutamuzi ibyo byaba ari ukwirengagiza kuko guhera ku mwana mutoya kugeza ku musaza ushesha akanguhe bose baramuzi Bijiyobija rero ngo yabyirukanye kandi anigana n'uyu dogiteri nsabi aho biganye amashuri yisumbuye kuri GS Muhoza nyine atangira bwa mbere Bijiyobija yatangiriye kuri channel yitwa Irebero TV akomereza no ku zindi zitandukanye zirimo niye yitwa Bijiyobija Live kuzamuka kwe byatangiriye kwitwa Big Mind Comedy bikomereza kuri Kiramani kugeza kuri ubaho twese tumuzi nk'umusaza w'umunyarwenya gusa kugeza na n'ubu buri wese ubonye Bijiyobija hari ikibazo kimwe kimuza mu mutwe ikibazo kigira kiti ese no mu buzima busanzwe yaba ari umusore koko cyangwa nibyo yigira muri sinema hanze ya sinema kongera gahinduka umusore amashira kinyoma kuri iki kibazo rero nuko Bijiyobija ari umusore w'imyaka ibarirwa muri 29 akaba kina filime yigize umusaza nk'umwihariko we ibintu byatumye kuri ubu amaze kwigarura imitima y'abatari bake mu bakunzi ba sinema nyarwanda nari mwacopana juho rushima rugiri kurenge mba ntacishe si bari baramfunga da uko mbonye cangwa no mu maboko hari abantu bashobora kwibaza niba Bijiyobija yabasha gukina komedi mu buryo bwa live hari imbere y'abantu ibyo bita stand up comedy kubaza show yitwa Jane's comedy bo barabizi neza uburyo asetsa abantu bagatembagara muri ubwo buryo nyine noneho rero iki nkwari gushiranya duyi kiguhiga hafe mureke mureke utipanga ukayitatamura mu buzima busanzwe bujyanye n'urukundo Bijiyobija kugeza ubu nta makuru ahari yemeza ko uyu musore kandi w'umusaza yaba afite umukunzi icyakora bamwe bavuga ko yaba amufite ariko akaba bigira ubwiru kubera ko wenda adashaka ko ubuzima bwe bujya ku karubanda nk'uko bamwe mu byamamare bakunze kubigenza
kubindi wamenya nuko burya ngo Bijiyobija akunda cyane ndetse yihebeye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame intore zirusha intambwe kuri we ngo byarenze kumwita umukuru w'igihugu ahubwo amwita murumuna wa Kristo ibi yabitangarije mu kiganiro yagiriye kuri BNB FM mwezi abajijwe impamvu amwita murumuna wa Kristo Bijiyobija yaragize ati twahisemo kumwita murumuna wa Kristo cha banambuye da kuva ku gihugu cy'ambere kwiyise kugera ku cyanyu uyu niwe nabonye mana mbese ndavugaga ariko Bijiyobija gafite icyifuzo gikomeye ashaka gusaba Imana kireba Perezida Paul Kagame ndetse kireba n'abanyarwanda bose muri rusange ati ko numvaga ngo Imana yambukije abisirayeli nyanja ikamye nyanja divayi irahindura abantu 5,000 ibagabanya imigati barakwirwa kuki twebwe Imana itadukorera surprise umukuru w'igihugu ku myaka afite iturindimurireho nk'imyaka mbese wenda asigarana imyaka nka 20 yongera atangire bundi bushya numva yasubira mu butoya tugakomezanya wenda ngiye nigwengerere none se n'ubundi ko nge ntacyo abaturage bantezeho ariko we tumutezeho byinshi abandi bantu Bijiyobija ngo yifuza guhura nabo harimo Mbabazi Shadia mwese muzi nka Shadibu uyazwi cyane ku mbuga nkoranyambaga nk'umunyamideli wigaruye imitima ya benshi kubera uburyo budasanzwe acugusama ikibuno cye imyambarire idasanzwe n'ibindi byinshi bituma ahora ku mitwe y'inkuru z'iminyamakuru bitandukanye ngo Bijiyobija rero yifuza guhura n'uyu mubyeyi w'abana babiri yabyaranye n'uwitwa Medisale ku bijyanye n'ibyo kunywa rero ngo Bijiyobija we yikundira urubetezi nk'umuntu w'umusaza usheshe akanguhe nyine uzamubona kenshi agendera ku kabando ndetse atumura agatabi ibintu abenshi bafata nk'ikimenyetso gihamya ko uyu musaza no mu buzima busanzwe ariko ameze ari umusaza nyine ngayo nguko rero ngo ibyo byamani zabayo Prosperi wamamaye cyane nka Bijiyobija guturuka i Musanze kugera i Kigali birashoboka ko ibi byose maze kukubwira hejuru aha nta gisubizo na kimwe usubijwe ku bibazo wamwibazagaho niba ari byo koko byandike muri komenti tuzagutegurira ibindi ku buzima bwe hano waruri ni kuri Rotation Media naho njye mwumva umunsi ku munsi nitwa KingCent ndabashimiye cyane naho ubutaha Imana ibarinde ibaze gufatisha amashusho y'ibirori byawe ariko ntuyabone cyangwa se wanayabona akaza asa nabi ayaya hanyuma se wabigenza ute uramutse ubuze amafoto y'ingenzi mu buzima bwawe humeka ibyo ntibigikwiye kuguhangayikisha kuko Trésor Photography iba igisubizo ninde utifuza kubika amashusho y'ibirori bye mu buryo burambye muri Trésor Photography tubafatira amashusho y'ibirori byanyu akaza asa neza kandi ari high quality ndetse tukayabikira mu buryo bwizewe kandi burambye si ibyo gusa kuko tubakorera ya mafoto yo kumanika muri salon portrait na landscape kandi mu ngano wifuza bacuruzi banyamahoteli banyenganda namwe ntitwabibagiwe kuko tubakorera ibyapa bigezweho byaba ibyaka nijoro ibigarura urumuri bidasabye amatara n'ibindi bitandukanye ibyo kandi bikagendana no kubakorera logo z'amakampani yanyu mu buryo bunogeye ijisho babandi namwe mukenera serivisi z'irembo na beka mutugane tubafashe ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri telefone 0781 81 81 380 cyangwa se ukatwandikira kuri email kwizeratresor89@gmail.com Trésor Photography, we focus on your memories.